Turabasuhuje kandi tubifurije gukomeza kugira ibihe byiza aho muri hose. Mwibutsa ko subscribe, like, comment kugira ngo tubane gatanu ku kandi. Nyabuneka murabibona ko tuba twabazaniye abatumirwa bacu kandi mu by'ukuri babafasha gusobanukirwa byinshi bigiye bitandukanye. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe imibanire myiza ya hagati y'abantu bashakanye. Ese imibanire myiza, buri muntu wese agomba iki kuri mugenzi we? Niyo mpamvu twifashishije Mutesi wacu hano kugira ngo adufashe kuba hari byinshi yabasobanurira. Mutesi, ni karibu, uhawe ijambo. Murakoze. Ku mibanire myiza y'umugore n'umugabo rero, ibyo nababwira no kwita ku mugabo wa mu gitondo mbere y'uko ajya mu kazi, ugomba kuba wamutegura aka breakfast, akagenda ameze neza. Wamuteguriye imyenda iteye ipasi, isa neza, akajya mu kazi ameze neza, ukaza kuba wamuhamagara, ukamubaza ati: "Se umeze ute, mugabo mwiza?" Ukubwira uko ameze, ukaba wabasha kuba wakwicara uzi uko umugabo wawe ameze. Ubwo rero nk'uwo utifasha wenda ngo ube wafata umugabo wari yagiye ku kazi umubaze uko ameze, ubwo ngubwo ibyo ngibyo rwose nta kintu uba uri gukora. Bigaragara Ntabwo mu uri mibanire kumuha mibi. Bigaragara mu mibanire mibi. Ntabwo uba uri kumuha cyangwa uko biba kugira ngo abagabo bishime. Noneho abagabo b'iki gihe biba bisaba kubitaho cyane bishoboka, kuko hanze aha hari n'abandi bagore baba barababuze, baba bashobora kuba bamufata neza. Ubwo rero akaba yagira nk'irari, akaba yajya hanze, yabona wa mugore umwitayeho, umufashe neza, ugasanga ariho agiye. Cyane ko buriya ngo akenshi bajya bakunda kuvuga ngo abagabo ni nk'abana, abagabo bakeneye kwitabwaho bihagije kugira ngo buri muntu wese cyangwa se buri nguni y'umutima we ijye ikomeza nitekereza, nisona, bajya bakunda kuvuga ngo nisona isonere kuri runaka, kuri Mutesi, atekereza avuga ati: "Umugabo wanjye nta kintu na kimwe, umugore wanjye nta kintu na kimwe aba atankoreye, nta kintu na kimwe aba atamfashije," ugasanga nyine bitumye igihe cyose ahora atekereza ku mugore wiwe bitewe n'imyitwarire amugaragariza imbere. None rero Mutesi, wowe nkawe nk'umuntu w'inararibonye dufite ubu none aha ngaha, ni iki wabwira abagore none aha ngaha badukurikiye? Ikintu nabwira abagore rero badukurikiye, nababwira ko bagomba kwita ku bagabo babo, bagendeye nko kuri ibyo maze kuvuga mu kanya, kuba babyuka babitaho mu gitondo, bakaba babashyira amazi muri dushe bakoga, bakabatera ipasi, bakaba batavuga ngo hari umukozi, umukozi niwe ugomba gutekera umugabo akamutegurira. Wowe mugore nawe yakoze kugira ngo umuhe keya, umutekere ibiryo abirye azi ko ariwe wabitetse bifite isuku ihagije. Uri kumva? Icyo gihe rero uramutegurira akaba yagiye mu kazi ameze neza, asa neza, ufite umutima mwiza, niyo wamuhamagaye umubaza ati: "Umeze ute mu kazi?" "Meze neza, mugore mwiza." N'igihe atashye ananiwe nijoro, akaba wamushyuhije utuzi agakaraba, nyine akumva agubwe neza, ukamutekera, mugasangira ku meza, mwamara gusangira mukaba mwanaryama, ukaba wamuha keya nyine zikwiye, namwe muri bakuru murabyumva. None se hariho ikintu uvuzeho ndagitekerezaho nanjye. Hariho abagore usanga akenshi iyo bigeze muri iyo ngingo yo kuva kuryama babwira abagabo babo, bababwira ati: "Nyabuneka reba hano," undi ati: "Reka reka, uzabibwire nyoko." Hariho umugore wigeze kumpa story ngo umugabo yamubwiye ngo nahindukire, arangije aramubwira ngo uzabibwire nyoko. Abagore nk'abo ngabo bo bavugaho iki? Rero nk'abo ngabo usanga bo n'abagabo babo bafite ikibazo mu mago, ugasanga wenda nk'umugabo ni umusinzi, cyangwa se kwa kundi abagabo igihe batagishima, ugasanga ajya nko hanze, akaza yasinze inzoga, ibintu byose, agataha atinze, kandi siyo masaha akazi karangiriraho. Ubwo ngubwo ugasanga umugore yarakaye, amubwira ati: "Hindukira," ugasanga amubwiye nka gutyo. Ugasanga ntaheruka nko guhaha, umugabo ntazi inshingano ze nko guhaha, kuba yamugusha neza ngo agire iki, abe yamugura igitenge nk'uko asanzwe aba agomba kubikora, abe abona atita ku bana, ugasanga nk'umugore ahera avuga ati uzajye Akamusuzugura. Cyane. None se ko nzi ko hariho abagabo bakora ibyo byose, ariko ugasanga n'ubundi umugore wiwe nta gahunda n'imwe ishobora gutuma imuhuza nawe muri iyo gahunda, ni ukubera iki? Abagore rero nabo b'iyi minsi usanga hari abagore tutanyurwa. Ugasanga nk'umugore kuba yashakanye n'uwo mugabo ntabwo arabyakira, usanga ni ibintu yahubutsemo. Ugasanga acyatekereza abo abasore bamuteretaga, abandi bandi bamuteretaga, ukumva undi ntabwo ari kumwiyumvamo, ugasanga nkuko bashakanye kugira ngo ni ibintu bimutunguye. Byaramutunguye, mbese byaramugwiririye. Ubwo ni ukuvuga ngo aba yaramushatse atamukunze, afite icyo yamukundiye, bigatuma wenda muri we yumva yuko adakwiriye kuba ari kumwe n'uwo muntu. Nyine nawe nibyo ndi kubabwira, adusanga ubwo icyo gihe biba bimeze nk'aho yahubutse, atigeze abitekerezaho, ugasanga niba ageze mu rugo ntabwo yakiriye kuba umugabo bashakanye yamunyuze, ukumva aracyashaka n'abandi bose bateretanaga, ni ibintu byose ugasanga ntabwo ashaka kumva ko wa mugabo ari uwe, ugasanga niko kuba yamubwiye ati umugore mwiza wenda ikintu undebe, ugasanga amubwiye nabi. Ariko se nk'abantu nk'abo ngabo bafata umwanzuro batawupanze, bo ni iyihe nama wabagira? Kuko buriya hariho abantu usanga wa mugani ibintu baba batarabanje kubyigaho, njye ndumva wenda hari icyo wabaganirizaho hagati aha ngaha mu gihe twabonye ako kanya. Ubwo rero nk'abantu usanga batatekereje kuri ibyo bintu, icyo gihe ntabwo ushobora kuba wabwira umugabo ngo ugize ute, ngo ntabwo ngo ngo ugende ubwire nyoko, ntabwo ari byiza. Kuko icyo gihe nicyo usanga umugabo agutaye, aguta muri ya kode, ugasanga aragiye. Icyo gihe rero uba ugomba kwiyakira, ukumva ko undi muri kumwe we wawe ari nawe Imana yakugeneye, ukumva ko ari wowe mugomba kugumana. Kuko se ba basore ntibamenya ko washatse, uzaba utaye umugabo, uzabasanga bazakwemera. Bazakwemera se nyine kandi warashatse? Ubwo rero biba bivuze ngo niba washatse uwo mugabo, mwemere umukunde nk'uko wemeye kubana nawe, ukaba wemera no kuba mwabyara. Ese ubundi habaho kwibeshya buriya iyo umuntu agiye gushaka, cyangwa buriya ni umwanzuro ufatirwa rimwe, cyangwa se wowe wafashwe wabanje gutekerezwaho? Gushaka bitekerezwaho, ariko noneho usanga nk'abakobwa b'iyi minsi cyangwa se abasore, ntabwo dushaka gushaka abagabo bacu ngo dukomeze aribo bonyine dufite. Usanga bafite irari rya ba basore bari bari kumwe nabo, cyangwa ugasanga n'umugabo ntagusohokana nk'uko abandi bagusohokanaga, ariko ibyo byose iyo mukomeje mukubaka urugo, bigera aho ngaho mugasohoka, urugo rurimo amahoro nta kibazo, bitewe n'urukundo mufitanye. Ariko se uzifata uba utamwishimiye, uba udashaka kumuha keya ugomba kumuha nk'izo ngizo zo mu buriri, wumva ibintu bizakunda? Ntabwo bizakunda. None ubwo ngubwo igitekerezo wowe ku ruhande rwawe, nuramuka ushatse umugabo, wumva uzamufata ute nk'umugore mwiza nyine w'urugo? Njye nshaka umugabo, ni ibintu byumvikana, ngomba kumwitaho, mva ko ari we wanjye, ari we Imana yampaye unyuze, ubwo tugomba gushakana tukabana, tukabana neza mu mahoro, mwitaho muha keya zikwiye, nawe nk'umugabo rero akazima, atanazima urihangana ugakomeza ukagoragoza, ariko ntabwo ufata umwanya, ntabwo wifata uhita uvuga ngo ibintu ngo ndabihakanye, ngo ntabwo ibi ngibi ngomba kubikora, oya. Urakomeza mukabana, ukamwakira ingeso ze, nyine nawe agera aho ngaho akabona ko ntacyo bikubwiye, niyo yaba ashaka kwirukana cyangwa se yaba ashaka ko mutabana, akabona ko ukomeje, wowe umukunze nta kintu witayeho. Ukabona ko umukunze, mugomba kuba muri kumwe, mbega nyine mukabana. Aha ndumva bikaze rero kabisa. Hariho abantu bakunda kuvuga ngo umugabo ngo buriya ngo akenshi ngo arabyinirirwa, kandi ngo akitabwaho. Ese wowe niko ubibona, umugabo akwiriye kubyinirirwa nk'umwana cyangwa? Guys, reka mbabwire, umuntu umugabo nyine namwe murabizi, abagabo baba bashaka keya, kuko ashobora kujya hanze akazibonayo. Ubwo rero umugabo mwitaho nyine aba ashaka keya, nawe nk'uko azikwimye, ushobora guhita ugira ute, kwirakaza, ukaba wagira ute, ukaba utakora nk'ibyo byose byo kuba wamuha keya. Ubwo rero mwitaho ukamuha keya, akabona ko nyine umwitayeho, ameze nk'abandi bitaweho, akaba atakwanga. Okay guys, njya ngo mwabyumvishe rero, kandi twabagira inama nyinshi zishoboka. Kora subscribe, like, comment kandi nziza. Imana ikomeze ibaduhera umugisha. Reka tubabwire yuko rero ibiganiro byacu akagaruka kandi byiza. Kandi ubutaha tuzabaha byiza birenzeho. Ciao ciao.